mani ko nabonye umubyeyi ufite umwana ufite amazina nk'ayawe. ahubwo umva ari akazi i Kigali ntabwo mva agashobora. none se wanshakiye umukozi akajya amfasha ino mirimo ya hano? ariko Imana ifashe neza impamvu naraye ndose ngo wagiye mu mujyi wansize. ntakubeshya muheruka cyangwa tweze guhura mpetse umwana ndamumwereka Birangirira aho ngaho neza neza. ndumva nyine cyangwa kujya gushaka umwana wanjye. ni akara nyine karyoshye ahubwo wowe ushobora kumva nayatubutse ukampereza wongera nkakomeza akazi kanjye. K'icyaka kinyishe se mwamfashe mukanga ku mazi. siko mbona harimo usa na mama. Bakwita ndetse mu rugo n'ibintu. Gira hino tuganire. Amakuru. Bakwita ndetse mu rugo n'ibintu. Banyita Kundwa mu rugo ni Nyamasheke. Nyamasheke? Witwa Kono. Karibu rero ahangaha mba ndi hano n'umugabo wanjye mfashe imirimo tuzajya tugenda tuganira gahoro gahoro uzajya kumenya byinshi. Rero kiriya cyumba kiri hariya nicyo uzajya uraramo ibindi tuzajya tubiganira. Ikaze wumve ko hano ari iwanyu umere nk'umwana. ese ubu wa mwana wanjye ko yagiye mu mujyi aho ntazahurirayo n'ababyeyi be? ushobora ariko kudahura nawe, ushobora kutamumenya kuko aho badusize dutuye twahimutse, kuko n'amazina basize bamwise ni niyo nkuru Safine, kandi ngewe namwise Kundwa Dariya. Apu ntabwo bashobora kumumenya. Mwiriwe Kamari. Akomera kwisi. Umeze bite se? Akomera cyane. Urebye amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza ni amahoro. Ari amahoro kabisa. Urebye nyine bizinesi irimo iragenda, wa mukozi wazanye kabisa arimo arakora neza byatari. None ibintu biri kugenda neza. Birimo biragenda neza kabisa. Bikurikirana neza biriya bintu hari Bikurikirana neza ngerageza kugira gusa dufite ikibazo. Hari abantu baza nyine ugasanga baranywa bakagenda batishimye. Kugerageza ukadushakira umuntu uzajya udufasha mu buryo bwa sekirite kugira ajye abasha nyine gukumira abo bantu bagenda batatwishyura. bashakire bawunsa Birumvikana. kuvuga ngo rero iki kibazo nacyo ni byiza kuba ukimbwiye. Iki kibazo rwose kirakwiye, aza kubikurikirana neza ndebe icyo nakora. Bisa ni icyo ngicyo cyari kinzanye rero, ubwo ngere reka ngende njye no kureba n'ukuntu akazi kaba kameze. Bisi uri intwari mu kazi. Ndakora ngerageza gukora cyane, reka nubahiriza ingamba kuko rwose ahantu wamvanye harakomeye cyane. Bose uritanga nzaguha n'ishimwe rwose. Urakoze cyane. Sawa. Usigare neza. Yego yego.
karame. none se uzi guteka iki? Njyewe nyine nzi guteka ibishyimbo, amadegede n'ibijumba. Nibyo mwatekaga iwanyu? Iwacu nibyo twakundaga guteka. Ifiriti, inyama, amashu, ntabwo uzi kubiteka? Ntabwo nzi kubiteka ariko nabyo ni mu binyigisha nzabimenya. Okay, nta kibazo, tujya tugenda dufatanya uzagera mu bimenye. None se mu rugo wabanaga nande? Mu rugo Ubwo nabanaga na nyogokuru. mwenyine? Niyo twabanaga gusa. Basheri urabizi twashakishije ahantu henshi twaramubuze, gusa urabizi ko twamusigiye nyirakuru kandi tukaba twarabuze aho yimukiye. By'ukuri ihangane dukomeze dushakishe, sibyo? Tuzamubona, sibyo sheri? Yego, kambyizere ko tuzamubona. Nta kibazo. Ubwo nabanaga na nyogokuru hano nyine wumve ko ari nk'iwanyu, ntuzajya umfata nka mawuje, uzajya uvuga ko ndi mukuru wawe cyangwa ndi mubyeyi wawe, sibyo? Yego. Nta kibazo, tuzabana neza. Okay, nyine urisanga hano mu rugo wumve ko ari nk'iwanyu, sibyo? Ntacyo nanjye nkomeza akazi. Yego, kaneke vuba turye. Sheri wari umeze ute? Meze neza, nta kibazo. Ndabona noneho akanyamuneza ari kose. Imirimo isigaye yambanye mikeya kuko banzaniye wa mukobwa yatumije yaraje. Ubu ngubu imirimo yabaye mikeya, ntabwo ntivunika cyane kubera ko asigaye afasha. Okay. Shani byiza nyine tu. Ese ngo umuntu amurebe. Kundwa! Karame. Ngwino! Yitwa Kundwa. Yitwa Kundwa. Kundwa ni akazina keza. Rero umukobwa wanjye ni uyu nguyu. Kundwa biteze? Ni byiza. Umeze neza? Imirimo ayikora neza, nta kibazo. Ni wowe ugufasha mu mirimo? Nta kibazo ubu ngubu ufite. Kundwa akazi karagenda se? Karagenda. Urabona imirimo bizakorohera? Bizakorohera. Ajya gufasha muri bike ashoboye, ubwo nyine urumva nta kibazo, sibyo? Ndayisubirire mu kazi kawe. Ura mu kazi? Yego. Nawe kuzanira umukozi w'umwana mwiza. Cyane. Niyo mpamvu waba wishimye. Sawa. Maze no kubyibuha. Reka da. Ariko ndabibona ko wabyibushye. mani ibintu byambayeho mani mujama ni amabara ndagase umva jama ndagase ni amabara ameze gute se sha byihorere mani nanjye uba byandenze n'iki Sajya umworera mwana ubu ngubu yateye inda nyine uramuha amabara yese. ariko urasetsa rwose mani ni jama wowe ni ibintu bisa utera inda ujya utera inda se ahubwo umva mani n'abana bose watuye hasi ibintu nanjye biba byanunguye mani siko mani nyina wa Chris ni iki naje gupereza mani nsanga nyamwinyese urabona jama ubwo sibyo birarenze mani yaba we Shandagaza. Ahubwo noneho. Kundwa. Karame boss. Kundwa. Karame boss. Ndavara mubwire. Kumbwira ikira. Kundwa. Meze bite se? Neza. Wanzaniye amazi yo kunywa. Bangu. Sibyo? Kundwa.
banguka sha giko meze neza se Yego. ngaho yicara mubwire sha giko sibyo meze neza Yego. ndakubona none se ngwino giko sibyo ngwino Oya. genda ikamari bose sibyo ngwino Oya boss. oya ngwino ariko ngwino none se nge urantinye Oya. oya ntabwo ndi igisimba ngwino sibyo egera hano twase gato sibyo igikombe cyiza uri mwiza rwose sibyo yewe nzanakugurira n'utundi twenda twiza sibyo ariko nyine sibyo urabibona ko rwose ufite fosete Oya boss. fosete twiza sibyo Oya boss. ahubwo se sibyo reka jye sibyo makabizo hanyuma sibyo Oya. Ngwino. Oya boss. ngwino Oya. Oya boss. igikobwa uragiye se uragiye ngwino kundwa Karame. ndahano mubwire waje Neza. meze neza sha ne ngira ngo usabe imbabazi ibyo naraye ngukoreye sibyo ntabwo byari bikwiye nk'umuntu mukuru nyine nkanjye kuba nagukorera ibintu nka biriya byamfura mbi gusa nyine umbabarire sibyo Yego. umbabarire rwose ntabwo bizongera kandi tubane neza muri uru rugo sibyo Yego. urambabariye se yego Yego ndakubabariye. rwose mwijeje ko bitazongera nanjye ntabwo nzongera kubikorera nka buriya sibyo Yego. ibyo rero nari nagugeneye agatelefone ujye utelefona mukecuru sibyo Murakoze cyane. gasubire mu kazi Wiriwe kundwa. Yego ko ari ni wowe Niriwe. mwiriwe. Sera. Meze neza. Ndabona akazi kakubereye neza. Uyu akazi ko nakamenyereye. Amakuru se. Neza. Ndabona nta kibazo ufite sha. Nta kibazo mfite i Kigali hambanye heza. Cyane rega i Kigali ni heza. Umeze ute se hano? Meze neza. Nibagiwe kukubwira. Twaganiriye ndibagirwa. Uzi ko bose amereye nabi wa hano. Gute? Njya mbona ashaka no kunsoma, nsanga muri salo, ashaka kunsoma. Ubwo se wasanga gukunda. Ese yanzaniye n'impano. Reka genda. Yanzaniye n'impano. Ahubwo wikiraza Nyanza afatira. Ubu rero ukuntu ari byiza. Ubwo se ubwo ngubwo wamwitesha ugakunda. Bosi wanjye. Bosi wawe se ko ari bosi abivuga. Komanda. Mbese mawuje abimenya. Nawe ugomba gukoresha uburyo bwose bwose ntari bimenya. Aha, ndasinze ariko nzagerageza. Sawa. Ahubwo ukundwa nibagiye kukubwira. Uzi ko Kristo Jondi yakumbajije.